Ikipe ya APR Football Club naho hari amakuru menshi cyane ajyanye na transfer. Duhere ku mutoza. Baganiriye n'abatoza benshi batandukanye. Hari Gamondi, umutoza watoje Yanga Africans, hakaba ni Nabil. Nabil Maaloul. Nabil Maaloul. Nabil Maaloul. Nibo bari abatoza babiri bahabwa amahirwe yo kwinjira mu ikipe ya APR Football Club. Dosiye y'umutoza muri APR igeze he? Iri ku kihe kigero? Kwihuta cyane, nta mpamvu yo kuyitinda, kuko hari n'abakinnyi APR yamaze kugura nuko yabaguze, nabyo tugomba kubivuga. Ibiganiro ku mutoza Nabil Maaloul ntago byakunze cyane kuko arahenze cyane. 70,000. 70,000 by'amadolari, hafi miliyoni 100 z'amanyarwanda buri kwezi y'umushahara yifuzaga we n'abungiriza be, ntabwo APR yumvaga ari ibintu yakora. Umuntu uri kwavansa cyane muri iyi kipe akaba ari umutoza Gamondi. Mu kanya wenda Samiri yatunyurira mu bigwi bye, ariko umunyargentine we, ibiganiro bihari uko bitangazwa n'ibitangazamakuru byo muri Tanzania, ndetse nagize amahirwe yo kuganira n'umunyamakuru umwe ukora kuri Azamu, turaganira, w'umunyamupira, arambwira ati: "Gamondi ko yambajije ikipe ya APR yo mu Rwanda ngo n'ibintu isanzwe itanga, ese ugenekereje wowe nk'umuntu wahabaye cyangwa uhazi, ni amafaranga angahe APR ihemba?" Ntamwira ni wese aravuga angahe, ngo we ngo yamubwiraga 40,000 by'amadolari. Asha, uwo nguwo muri APR bya Ari umutoza n'abungiriza be. Ayo ni make. Avuga ati Ayo rwose byashoboka. 40, oya, ngo niyo bari bagezeho. Ati APR kuri kuvuga 40,000, ati igitanga amafaranga menshi cyane ku buryo yayarenga nkomeze mpushinge cyangwa mfate feri ntuze niyakire nayo. Arambwira ati: "Nk'umuntu wazanye nayo hano muri Tanzania bimeze bite?" Ndamwira rero nyamukandagira, ibintu byayo ni ikipe ya gisirikare, ntawe ujya upfa kubimenya, ariko ndamwira izo noti hari n'abandi batoza nzi yagiye iziha kandi si inoti mbi. Ndavuga ni nk'igihe cya Adili, Adili twumvaga akahembwa 20, ntamwani ugiye bavuga ko bamuhaga 40. Ntugamondi rero n'abungiriza be. Idolari ryavunjaga 1000. Ntabungiriza be nawe kubaha miliyoni mirongo hafi 58 buri kwezi z'amanyarwanda, byo mu 40 by'amadolari, ni rwose niyo range ya APR ihembamo. Arambwira ati no muri Tanzania ni nk'ayo bahemba, ati rwose nayo. Buriya za Simba na za Yanga ntabwo zihemba menshi cyane. Cyane. Abatoza. We rero ngo arimo arapusa ngo ashaka ko bamuha nka 50 by'amadolari, ariko nyamukanda yaramwira ati: "Dufite inoti yacu ya 40 umanukana mu bungiriza bawe." Cyokora APR yashyizemo ingingo imwe: umusore witwa Ndori agomba kuhagura. Washoje saison azaba ari umwungiriza wa kabiri muri APR. Cyane. Bavuze bati afite licence B CAF. Ndashaka kumuha stage ya nyayo kabisa. Yigire ku batoza bafite ibigwi, akomeze abone na licence A CAF. Ni umwana w'umunyarwanda, amaze imyaka 10 mu Ntare, akunda umupira, afite discipline, tuzamukoremo umutoza w'umunyarwanda ukomeye. Uzaza wese muri APR agomba kuba amufite nk'umwungiriza wa kabiri. Kabiri. Ndora agomba kugumamo. So amahirwe menshi likely n'ikibikwemeza, kuwa gatanu no muri APR babikubwira. Chairman wa APR mbere yuko ava muri ofisi yakoze ikiganiro na Gamondi, baganiriye kuri Zoom, ntabwo ari mu Rwanda, kuri ibi by'ikoranabuhanga. Baraganiriye. Ku byuma, tekinoloji. Bagira ibiganiro byaganiyemo ibyo 40,000. Izo ni za ndani kugira ngo wumve ko nyamukandagira iri mu biganiro. Probably Gamondi watwaye shampiyona muri Yanga, Yanga. akanabageza mu matsinda Matsinda. ya Champions League, uyu munya Argentine ashobora gutoza APR. Ni umusaza w'uruhara. Angel Miguel Gamondi. W'amanyama uca umurongo, yaba ari ugororotse wajya ku ruhande Ku ruhande agahita agukuramo. agahita witaye. Ikintu yapfuye na Yanga na Aziz Ki, yababwiye ati Aziz Ki buriya bajyaga kuri match akagenda n'imodoka ye, abandi bakagenda muri bisi. Aravuga ati: "Ntabwo bikunda." Yigeze gukererwa réunion technique, avuga ati: "Ntabwo bikunda, sinshobora gutunga abakinnyi badashobora kugendana bari kumwe, umwe afatwa ukwe, undi gutandukanye n'uko abandi bakinnyi." Nicyo kintu bapfuye buriya na Yanga, ibintu byitwa discipline ku Bahitamo murongo. kumurekura. Umutoza watoje amakipe akomeye cyane Yanga cyane. yikorera deal, imugurisha ifaranga ryinshi. Umwanya wa confirmation eberi wageze. Yego. Izamaze gushya zarangiye confirma. Hanyuma hari transfer zagaragaye zirimo ziraganirwa z'abakinnyi bavuye muri Rayon Sport. Bavuga kwinjira muri APR Football Club harimo Bugingo Hakim, hakabamo na Iraguha Haji. Ubwo unatubwira wenda niba hari n'izindi zahiye. APR imaze igihe Harimo n'iya Ngabo Nziza Pacifique, Wowe uva muri nimero Polisi. 6 wa Polisi. Nibyo, APR buri imaze igihe yaraciye umurongo ku bakinnyi b'Abanyarwanda binjira muri APR, amafaranga batagomba kurenza n'ayo batajya munsi. Buriya akenshi bagura n'amafaranga amwe, ni miliyoni 20, ntawe uyarenza, ntawe uyajya munsi. Niyo baguze ba Baka, niyo bagiye bagura n'abandi bakinnyi bagiye bajyamo mu myaka yashize Ba b'Abanyarwanda. Jabel n'abandi. Bivuga ngo rero nka Iraguha Haji we byararangiye, kubera ko ni miliyoni 20 ari puru nazo nta kibazo Cyane, zifiteho. imyaka 2. Imyaka 2 yamaze no gusinya. Confirmé. Confirmation. Uwo ni umukinnyi uzakina muri Iraguha APR. Haji. Iraguha Haji ni umukinnyi wa APR. Ariko Hanyuma APR itinze kumusinyisha. Ejo bundi yari yagize ubwoba, ashaka gusaba imbabazi muri Rayon. Perezida atadashatse ngo kumugarura, barambwiye ati: "Have, have, have, have." Timwihorere, ubwo warajya muri APR. Haji yanasinye kera, kubera ko cyagiye kuwa gatanu Rwanda Premier igihemba abakinnyi. Ndibuka ko Haji yaramubwiye ati: "Ariko shaka ko namenye ko wasoza amasezerano nawe, ca hano wiganire wakizi iwanjye muri Gorilla." Hagati Haji: "Byihorere, byihorere," ati: "Mfite ikipe namaze gusinyamo." Ariko nyine yavugaga APR. Hanyuma Bugingo Hakimu rero, Hakimu Bugingo nawe baraganiriye pe, hafi no gusinya, ariko arababwira ati: "Ngewe namaze kwanzura ko mugomba kuba miliyoni 25, 20 sinzishaka, mwongereho miliyoni 5." Dore rero impamvu ngiye kukubwira aha niho zandani zibera zandani, dore bera yameze neza. Impamvu yanze 20, ategereje ko bashyiraho 5, ni iyi ngiyi: APR ishobora gutandukana na Claude Niyomugabo akajya muri Azamu yo muri Tanzania. Cyane. Abantu bari muri camp y'Amavubi baranabizi rwose. Claude ari kubabwira ati: "Ishobora kuba ariyo saison ya nyuma nambara igitambaro cya captaincy muri APR, nkaba najya muri Claude ngo ari Tanzania." kwiga Igiswahili. Umuvandimwe rero yaritaye mu gutwi, aravuga ati: "Ah, niba Nzasiga kapitene agiye ndirira kujya muri Azamu, ninjye Munyarwanda uyoboye kuri gatatu, ubwo uzaba yakabye barampa 20 nk'iza Haji ziki, bampaye 25." Ubwo rero biranavugwa yuko rwose ku cyicaro cya APR hariya Kimihurura, amaze gutanga raporo, umwe mu babagira inama muri recrutement, nta n'ibanga ririmo, ni Eto. Cyane. Abwira ati: "Ariko baramaje bati: 'None se ko wa mukinnyi ari kwanga 20?'" Eto ngo aravuga ati: "Arasaba zingahe?" Ati: "N'eshanu." Ati: "25." Ati: "Ariko burya," ati, "mwayamuha." Kuva rero iyo siriya Eto ayifite, abajenerali miliyoni 5 ni amafaranga make cyane. Amafaranga Ati make bati: cyane. "Ngaho natware byose ni kimwe, najyane." N'umwana w'Umunyarwanda Najyane. n'ubundi ntazajya Najyane, ajyane. yiyubakiremo akazu, nazamu naguremo akabanza, nakundi nimumuhereze. Isoko ryo muri Tanzania riraza gukina abakinnyi benshi bo muri APR, kuko nta n'umunyezamu Paveri Nzira Kinondoni iramushaka. Muri KMC ashobora kujyayo. Abantu ba Brazzaville bari kwandika ko ategereje telefone ya APR yo gukonfirima ko asohoka cyangwa bamwongerera gusa. Ubundi agahita Indi agenda. nkuru rero kwizigana, mu gihe Paveri asohoka nawe ajya muri Kinondoni, abantu bamenya ko muri APR Gilbert Barafinda Mugisha, APR nawe ngo irashaka kutamwongerera. Cyane. Kutamwongerera. Baravuga bati: "Uyu mukinnyi amaze kugira imyaka 30, hafi 31 igiye kugera mu byangombwa bya leta. Uyu mukinnyi ntabwo adukorera ibitego byinshi, nubwo yakinnye iyi saison ni uko bakibanuka batari ku rwego rwo hejuru." APR ngo igiye kumanuka ku isoko ry'abanyamahanga, ngo irazana za ntwaro, icyo bita ruhonyanganda mu Kirundi, ama armes nucléaires. Ngo iravuga ati: "Turazana icyo bita ruhonyanganda, ba banyamahanga b'imiriro, ku buryo shampiyona ishobora kuzakinwa n'abanyamahanga umunani." APR aravuga ati: "Rero kuri iyo level igiye kuba ihari, ni umuriro wo kotera kure, Barafinda mu mureka agenda." Ubwo Pacifique nawe ngo yasinye. Pacifique rwose kuva muri Polisi nawe biravuga ko yamaze gusinya mu ikipe ya APR. Ubwo ni Umunyarwanda nyine bazanyemo Ubwo kugira ngo Barafinda bagire ibisubizo byinshi. Barafinda na Baka, ngo hari umuntu washatse kubabwira Rayon Sport nanone, ngo baramubwira ati: "Igirayo umuntu wese wanyuze muri APR, ibintu Mborenga dukoreye." Bati: "Ducanye umwana n'umuntu wanyuze muri APR, ceceka bajya mu zindi kipe." Ati: "Ubwo Barafinda ibyo kutubwira na ba Baka ngo waza muri Rayon, mwibagiwe." Turabakunda.